Inshuti zanjye, reka mbasuhuze, muhabwe umugisha n'Imana. Ngiriwe umugisha wo kuba ndi kumwe n'umukozi w'Imana ukomeye, ugira ibitwenge. Okay, nk'ibisanzwe njye ndi Ikuzo Emmy, hanyuma ngize umugisha mwinshi wo kuba ndi kumwe na Prosper. Ni producer, ni umutoza, ibintu byose arabikora, aririmba neza n'ijwi, my friend. Hanyuma musanze hano aho twicaye, hari indirimbo imwe n'umuhanzi umwe nshaka ko aza kutuganirizaho. Amazina yawe urabuze kutwibwira, hanyuma ubwe n'abadukurikiye kugira ngo noneho bamenye n'indi turi kuganira mu kanya gato cyane dufite. Yego, mwari mwabivuze, ariko nitwa Munyakuri Ndaje Prosper. Ndi umuproducer, ndi umuririmbyi, ndi umutoza, nkora akazi k'umuziki. Hari umuhanzi umwe nashaka ko nza kukubazaho ibintu bitari byinshi ariko by'ingirakamaro kandi by'umunezero, uretse ko n'ubusanzwe ukunda guseka, papa. Hanyuma hari umuhanzi bita Mucyo. Umuzi ryari? Wamumenye ryari? Hanyuma umuzi nkande? Noneho mbere yuko wenda ngira ikindi nza kukubaza kuri we. Jessica muzi kera muri Injiri Bora, niho twamenyaniye. Ndatekereza hashize nk'imyaka wenda nk'irindwi niba nibeshe. Muzi rero nk'umuririmbyi, nk'umwanditsi, ni umunyamuziki nawe. Yeah. Hanyuma nk'umutoza, nk'umuntu uba muri Injiri Ball kandi kenshi, ndetse nk'umutoza, Mucyo Wera we tumuzi nka dirigeant, niko bavuga, dirigente cyangwa umuyobozi w'indirimbo aha. Noneho mu myaka muziranye, hari indirimbo imwe nzi neza ko ari we wakoze, ndetse ubu ngubu n'amashusho yayo nshobora kuyabona mu gihe gito, cyangwa se n'ubu tuyarimo. Iyo ndirimbo ni iyihe? Ese ni nawe wayikoze? Okay, bitubwire. Yeah, ni indirimbo yitwa Jehovah Adonai. Ni nawe wayikoze? Yego. Hanyuma uganira nawe, cyangwa se ni nawe wayimasarinze byose, niwe wabikoze? Yego. Manza umumbwireho gake uko umuzi mu miterere ye n'ubuzima bwe, na mbere y'uko noneho twavuga ngo twinjiye mu ko aririmba. Ya, Jessica izina rye ubundi rirabisobanura, ni Mucyo Wera. Izina rye rirabisobanura. Agira ishyaka ry'umurimo w'Imana ndetse n'ishyaka risanzwe nyine ryo gukunda abantu. Hanyuma rero wenda mbijyanye mu buryo bwa muzika cyangwa se bw'uburirimbyi, ni umwanditsi mwiza. Nkunda gukosora abaririmbyi benshi, ariko ndatekereza nta ndirimbo ye ndakosora mu buryo bw'imyandikire. Ndamwemera cyane. Wow, aramwemera cyane ku myandikire. Ariko noneho tugiye kugaruka muri tekinike. Twari mu buryo bw'imyandikire, ariko reka tugaruke no mu buryo bwa tekinike, nk'uko umuzi ari ku majwi, ari arrangement ye. Ya, byose abikora neza, ari no buryo bwa melody, kuko iyo yanditse n'indirimbo ayiha melody. Wenda ibitekerezo bikeya nshobora kumuha ni bikeya, ariko ibyinshi mu by'ukuri pe, nk'uko nababwiye, ni umuririmbyi uzi icyo gukora, ni umunyamuziki kandi ntiyabyize, ariko ni impano yahawe itagira abantu benshi cyane. Yeah. No mu buzima busanzwe, nk'uko yavuze ngo aca bugufi, ntekereza ko no mu muziki ni uko bisa. Hanyuma iyo umubonye turi muri industry ya music gospel, umubona nk'umuntu ufite icyerekezo kimeze gite, Mucyo Wera Jessica? Yeah, biragora cyane kuba gufatanya umuziki n'umuryango, kubera ko ni umumama ufite mu muryango umaze kuba mugari. Kubifatanya ndatekereza wenda ko bitamworohera, ariko nubwo izo nshingano zindi, ariko n'umuziki ntabwo ajya awureka. Arawukora kabisa, arawukora. Mu gutangira kwe, ndetse na n'uyu munsi no mu hazaza he, hari uko wagiye ubibona? Yatangiye neza mu by'ukuri. Mbabwiye ko wenda tumaze igihe nk'imyaka wenda nk'irindwi wenda tuziranye. Umunsi tumwakira bwa mbere, namusabye kuririmba, aririmbye. Bwari ubwa mbere muri Injiri Bora twakiriye umuririmbyi nka Jessica. Hanyuma kubera ko nari umutoza mukuru, nahise nsaba komite ko bamuha inshingano yo kuba nawe umutoza. Barabinyemereye kandi arabikomeza kugeza n'ubu. Ndetse nanavuga ko indirimbo 50 cyangwa se 60% y'indirimbo Injiri Bora turirimba ni Jessica wazanditse, ya, mu buryo butandukanye. Ku bantu bamuzi, wenda tugana ku musozo. Ku bantu bamuzi, nawe umuzi neza nk'umuntu mwabanye kandi munabana umunsi ku munsi, hari ubutumwa nawe bw'umwihariko uri buze kumugenera. Wenda ushaka kumushimira, ushaka kumugaya se, hari ibyo kuri we nk'ibanga ryawe riri hagati yawe nawe n'ubundi ugiye kuvuga public kugira ngo turimenye, n'ubwo butumwa nawe aze kubwumva kandi abwubakireho. Yeah, Jessica, icyo namusaba gusa ni uko imvi ze zizaba uruyenzi akiririmba. Nicyo cyonyine gusa ashaka kumusaba. Wenda kimwe n'abandi bose wenda bafite impano nk'iyi, icyo nicyo kintu njya numva wenda nifuza cyane, atazareka, azakomeze impano y'umuziki. Tumushimire by'umwihariko, tuvuge tuti kandi Umwami Imana mushoboze, amwambike imbaraga, natagwa isari tuzafatanya ya ndirimbo ya Mose. Urakoze cyane, papa. Sawa. Kamushimire. Asante.